w'ibisheke, none izi nyana z'imbwa zamariyeho ibisheke, ibintu byose nta giceri ndakuramo. So wambwira koko ngo ibi bintu ni ibiki? Ibintu byose baratwaye, nta ubuse mpinga barya, mpinga bahingura, ubu nzamenya ubugiye nzatera imbere gute koko? Ibyo ntabwo nyumva, reka nze njyewe basanga zana nyine imbwa mu masaha ya saa 9 ziba zirimo. Ariko buriya kuri kunshose cyangwa none hari undi wese se batukura batagira ubwenge, nakubwiye ngo unuke. Hanyuma wowe urirabura waba icyo umbwira nkigendera. Mva kintu hariya hirya ahantu hari umurima w'ibisheke, ubu ngubu nyabyibushye agiye kunywa inzoga tujye kwiba ibisheke. Kabaye ari byo wahereyeho wambwa. Siga man. No no no. Yesu. Umuntu arakora bikarya umurimo wanjye w'ibisheke byawumazemo pe. Ubu nta mafaranga mbona, ubu minirivare y'umwana izavahe? Kandi ubu bizi kubera ko nkunda gusoma ku gacupa, ubu bizi ngo nagiye kwica. Ndaje wenda ndaryama nkore igikomandi kose nakoze n'ibyo nakorwaniye muri Kongo ndarigaragariza hano. Kaze niryamira amasaha yayo narayamenye, bimaze iminsi nyanera. Kaze niryamira hano haza urabibona. No no no. Yesu. Ko ubinyana y'imbwa ibimamagara nindera. Urishari wanjye Bombo clap. Akashanje ukomashe ntabumbe koko. Barawumaze ubu se urabona ninkubwira ko ngukunda nta gihumbi nagwaye uzabyemera. Ubu ndi ku burinzi ewana, ibintu bimeze nabi. Miss baby nagukunze n'amafaranga ukurikiyeho. Arebye inkundo shareka ngome ku burinzi asike. Mwigize ngo ndara mu kabari. Turaje turabona. No no no. Yesu. No no no. Yesu. Ndacica. Ngenda cyangwa bitanu. Ariko umwana reka undi munsi tuzakora. Bashobora kuba bagiye kunywa inzoga noneho baraza kumugoroba. Amaboko wacu akatagira. Iki kiramaze ngira inzira ntoya. Rusanze amazi. Kugira ngo bikunde nzagaruka. Ngaho. Rusanze amazi. Ubundi baravuga ngo kugira ufate umunyarwanda neza uba ufite ibizibiti, ndabihore barabaje barabica. Reka nze mpaguruke none mpangane na zino nyana z'imbwa. Umva sha muhagarare aho ngaho. Bombo clap. Ibisheke byawe n'uburyo washutse n'uburyo washutse uriya pasiteri. Yesu. Nawe washutse. Ariko man oya no wanzanye pe, no wanzanye man. Nawe washutse. Nishyiraho man. Abapasiteri none babimenye bande. Man akira ibisheke byawe man. Nawe washutse. Wowe wifashe uranshuka akira ibisheke byawe man. Sigaho sigaho bigumane n'ibyawe nawe washutse. Nyirazo nadufata pe, njye ndavuga ko ari wanzanye inaha. Oya. Njye nadufata, njye ndaba napfukamye ngira musaba n'imbabare. Dore ye. Iwanyu ni pasiteri wowe utukura nko warasaze sha. Iwanyu ngo ninde? Amamagare mudugudu. Halo. Umva mbabarira unzanire ibiti 60, unzane n'imigorora 200. Hano ufashe ibisambo byamare y'ibisheke, ubu minivari y'umwana yarahagaze. Tuzana ariko nanjye ubwanjye cyokoza mudugu. Mubafashe. Nanjye ubwanjye murajyeho babaye imirambo. Ni izina ry'Imana. Sijya ubikubwiye nawe barajyeho muragera babaye imirambo kuko ibintu ntabwo ngiye mbyumva. Mwese mbabona hasi mwangegeramo. Ukomeye ko bireba nk'ibibande. Ubundi kwanza wowe wanyunesha. Njye iwacu ni Kavumu. Kavumu yahe? Yakabahuje. Kavuvuka inda. Ibyo ngibyo nibyo ukarenga ibirometero 300 uja kwiba ibisheke. Shamana yanjye ni umwaka umani ninda. Bombo umeze nk'umuzimu utorotse irimbi wowe uwaye. Uwo gaca mu macuma acanye igicuku gacuka agacupa gacikamo kabiri. Uyu nguyu kambwiye ko ari uwa kavumu, wowe uruwesha. Kumeze nk'umuntu utorotse irimbi. No, no, no. Njyewe iwacu ni Nyamugari, yaje asanga hari hirya ku kayira nihagarariye ndi kwitambikira ahantu umurwayi bantumye, arashuka ati tujye kwiba ibisheke. Nanjye uyu murima ntaho narinzi. Wowe akagabo umeze nk'iminara y'ibwami, kantu kareshe gutya, kantu katera inda umwana akavuka. N'iki gihe ubu ntabwo wabura ahantu hatatu byibura wateye inda izavemo ubu uri papa nyakwigendera sha. Ntabwo bagushutse sha, uri ufite agasura kameze nk'aho museka abanyonzi, wowe bagushutse gute? None se ko twakwije gusesereza birimo? Yaba udatinya gusesereza wagabaye waheze iwanyu wowe, kuko ndaje ndabacira igiti ndabakubita zirabanuka inshyi nyinshi cyane. Sha wari kugunjagura umeze nkaho iwanyu uheruka kurya muri ya nzara yazaga yaje 2002, ubwo ngubwo uri igiki sha? Iyo ubona ndi kubaza mugenzi wawe urumva uri Imana uri igiki? Amagambo menshi mpitamo kwicecekera kuko numvaga umeze nk'uri kudoda. Mindadoda kabisa. Hari icyara hano mbonanye cyangwa koroshi idoda inkweto se? Ubwo si bose ubu si ukutora tukitahira. Rego uri n'umuntu mwiza rwose, tubabare natwe si twe rego inzara yatwishe. Abantu batatu baherutse kunyiba, umwe yagarukiye Faisal, undi agarukira mu bitaro. Mwese hasi mbabona asikomanyo. Ndebera ko bwa bwoya bubiri bwo mu gutwa butabukuyemo. Nyamaba we No, no, no. Sibyo kunjyana kwa muganga pe. Hanyuma se muze nawe hasi kabiri gatatu byamara kumanyu. Nagira mbabwe ngo mukiri aho mwese muze mbavune amaguru. Yesu.